ndagushimiye mwifurije kugubwa neza no kugira amahoro n'amahirwe aho uri hagiye hatandukanye mukomeze mugire muhagarike n'ubugingo ku itariki ya mirongo itatu z'ukwezi kwa munani bibiri na makumyabiri na gatatu mu mujyi wa Goma byakomeye abantu bapfuye bacuze imiborogo nibyo bavuga ngo ucumbikira umurozi akakumaraho urubyaro ubwo bwicanyi ndengake amere gabereye mu mujyi wa Goma ukibasira abasivire bari mu myikaragambyo bwashinzwe by'umwihariko ubutegetsi bw'akinshasa bwacumbikiye kandi bugaha rugari efudereri ndetse n'abacancuro b'abazungu wagena ukuri kuhare ni uko byose ari abaturage bitwa Abawazarendo by'umwihariko bo mu idini ry'abahwazarendo bakoze imyikaragambyo yamagana oni ndetse na eyase bikarangira iyo myigaragambyo mu kuyihosha bitabaje efudereri ndetse n'abacancuro maze bakabiraramo bakabica ku buryo kano kanya hari kubarurwa abantu barenga mirongo ine bapfuye muri iyo mirwano umutwe witwaje intwaro wa efudereri uravugwa mu bwicanyi bwakorewe abasivire mu duce Twa twandosho na keshero mu mujyi waguma mu rukerera rwo kuri uyu wa mirongo itatu z'ukwezi kwa munani bibiri na makumyabiri na gatatu abakristo bari bayobowe na pasiteri witwa bisimwa efuremu wiyita wazarendo bazindutse mu masaa cyenda z'ijoru berekeza ku kigo cya misiyo y'amahoro y'umuryango wabibumvye monisco basaba ko ibavira mu gihugu bigendanye n'uko umuyobozi w'umugi wa gomakomiseri campeni comanda fosite tariki ya makumyabiri na gatatu z'ukwezi kwa munani bibiri na makumyabiri na gatatu yari yasohoye itangazo rimenyesha abaturage ko nta myigaragambyo yemeye kandi yahise yohereza abashinzwe umutekano kugira ngo babakumire amakuru aturuka i goma aravuga ko muri ayo masaha humvikanye amasaso menshi bikavugwa ko yatewe no guhangana kw'abigaragambya n'aboherejwe kubakumira ubwo hari hakeye ku muhanda ugana ku kigo cya monisiko hagaragaye ibishushungwa by'amasaso menshi cyangwa se ibitoyi by'amasasu menshi ibinyamakuru bitandukanye byo muri kongo byatangaje ko batandatu mu bigaragambya bishwe barashwe abandi benshi barakomereka mu bapfuye karavugwamo umugore wari umunyamakuru wa radiyo uwezo wa neno bivugwa kandi ko mu gukumira iyi myigaragambyo abigaragambya bazengurutse umupolisi umwe arakubitwa hanyuma bamwambura imbunda ya AK47 bishoboke ko uburakari bwaturutse ahangaha maze aba bashinzwe umutekano baba biganjemo aba efudereri ndetse n'abacancuro b'abazungu maze babiraramo barabarasa perezida w'umutwe w'umubinnyi robert rabusimwa yamuganye ubwicanyi bwakorewe aba basivire asobanura ko mu babishe harimo abajenosideri b'aba efudereri n'abacancuro ati ubwicanyi bw'inzirakarengane z'abasivire bwakozwe na leta ya Kinshasa muri goma ntibukwiye kwihanganirwa Bisimwa yakomeje ati turiya dukomeje abacancuro b'abanyamahanga n'abajenosideri bishe abasivire nta muburo abasivire b'inzirakarengane bazira urugomo rwa leta ya yakinshasa yifashishije insoresore zishingiye ku moko yashyize muri faridese zizwi nka wazarendo dusabe ko abaturage bacu barindwa we w'umuventuro wo mu rwego rwa politiki ya laurence kanyuka nawe yunga mu ijambo rya perezida yagize gisati itsemba muri goma turamenyesha aba abenegihugu n'amahanga ubwicanyi buri gukorwa na leta ya yakinje safaridese abacancuro n'abajenosideri ba fdr ku basivire kunanirwa gufasha umuntu uri mu byago kuramaganwa amaganywa fdr n'abacancuro ni ibashinja kugira uruhare mu bwicanyi bwakorewe igoma niyo mitwe ihanganye nayo mu bice bitandukanye byo muri tetwara ya rucuru na Masisi igisirikare cya leta faridece cyo gisa n'icyakuyemo akarenge mu gihe gihanze amaso akarere ubu imirambo imaze kuba mirongo ine n'ibiri irimo umupolisi n'abasivili baguye mu mujyi wa goma mu masaha cyo cy'uyu munsi isasuri yarikomeje kuvuza ubuhuha mu mujyi wa goma ahari imirwano ni ihanganishije wazarendo n'abacanchuro ba wagna fdreri bose bafatanya na, na FARDC intandaro y'imirwano ni ibikorwa byari byateguwe n'imitwe ibarizwa muri wazarendo ariyo ciemc nyatura nyatura APCRS acd abazungu n'indi mitwe myinshi iyi mitwe ikaba yari yateguye imyigaragambyo yo kwirukana ingabo za monesco naiyasi zikava mu mujyi wa goma ndetse ibirindiro by'izi ngabo bikaba byibasiwe n'ibyo bitero kuva saa kumi za mu gitondo umunyamakuru uri mu mujyi wa goma atangaje ko kugeza mu gicamusi cy'uyu munsi abantu mirongo ine n'umwe n'umupolisi umwe bari bamaze kugwa muri iyo mirwano mu gihe ku ruhande rwa wazarendo haguye abantu 20 nk'uko bigaragara mu mavideo yafashwe muri ako kavuyo byerekana ko abaturage benshi barashwe n'abacancuro b'abarusiya bafatanyije na FDL abo baturage barashwe bari baje gutera ingabo mu bitugu inyeshyamba za wazarendo mu gikorwa bise vire morte kugeza ubu ikibuga cy'indege cya goma kirinzwe bikomeye n'umutwe w'abasirikare ba leta ya congo fardeze babarizwa mu mutwe w'abapurakomanda mu gihe abarwanyi b'abacancuro n'ib'abarusiya ari bo barinze umujyi wa Sake kugeza ubu ikirere cya goma kikaba cyafunzwe ubugenzuzi buri gukorwa n'utudege duto twa dorone umwe mu bakozi bo mu rwego rw'ubutasi bwa anerwe utashatse ko amazina ye ya atangazwa yabwiye ya itangazamakuru ko ibikorwa byo guhungabanya umutekano mu mujyi wa goma byategurirwaga mu rusengero rwitwa wazarendo chachi ryobowe na furemu bisimwa ubwo hari mu masaha y'igitondo saa cyenda zishyira saa kumi bakaba bagabye igitero ku ngabo za leta abantu batandatu bahita bicwa abasesenguzi mu bya politike bavuga ko umushinga wazarendo, wa wazarendo washinzwe na perezida kisekedi ari nkono yaka yashyizwe ku baturage b'abanyekongo ubwo abaturage bahabwaga intwaro kandi bisanzwe binyuranyijwe n'amategeko hagati aho kandi n'ubwo fdr yica abantu ntacyo yikanga n'ubundi ikomeje guhabwa rugari kuko amakuru ari kwemeza yuko fdr yimuriye ishuri ryayo rya esemu mu gace ka nyabyondo umutwe w'inyishyamba kandi w'iterambere wa fdr wongeye kubyutsa umutwe nyuma yo kubona ko uri kugenda ukendera wahisemo kwinjiza abasirikare batari abanyarwanda ahubwo ababyifuza bose ubu ngo bakaba bafite abanyeshuri mirongo ine mu ishuri rikuru rya gisirikare esemu riherereye muri kivu y’Amajyaruguru mu gace ka nyabyondo muri masisi ubusanzwe ryabarizwaga imiyanja muri gurupe ya basharimu koto muri tereviziyo ya masisi ngo ririmo abakomotse muri kivu y'amajyepfo ndetse n'abakomotse mu nkambi zitandukanye ziri hirya no hino izi nyeshyamba ngo ziherutse gusabwa ko zakongera ingufu n'ubuyobozi bw'ingabo zizezwa ko zigomba gufasha ingabo za leta faridese hanyuma nazo zikazabasha gutaha iwabo mu rwa Gasabo koroneli ruhinda ubwo yari yasuye ingabo ze ziri ahitwa kagusa mu gace kayoborwa na Noheri ku wa makumyabiri na karindwi z'ukwezi kwa munani yababwiye ko abanyeshuri bari kwiga bagiye kuza bakabatera akanyabugabo kandi ko bizeye imbaraga zabo bakaba bagomba gukorana neza uyu musirikare mukuru yasabye abasirikare be ko bagomba kujya bitwararika kugira ngo ejo bazashobore kurwana kugeza batashya iwabo mu rwanda icyakora uyu musirikare yasize abwiye ingabo ze ko bari gupangira M23 ku buryo bazazigabaho ibitero bakazisubiza iyo zaje zituruka iki gihe yavugaga u rwanda ariko yongeyeho ko bagomba gukurikirana M23 kugeza bayimenesheje usibye kandi mu mujyi wa Goma mu gace ka kandoyi muri ituri naho hakozwe ubwicanye bugwamo abantu cumi na batandatu muri repubulika ya demokarasi y'akonko mu gace ka kandoyi muri terevatora ya Alu mu ntara ya ituri umutwe w'ishyamba wagabye igitero muri ako gace gihitana abagera kuri cumi na batandatu abandi cumi na babiri barakomereka ni igitero kibasiye abacukuzi b'amabuye y'agaciro bahitwa shaba bivugwa ko muri abo bacukuzi bamumabuye y'agaciro harimo n'abahasize ubuzima nanone kandi izo nyeshyamba zanyaze ibintu byinshi harimo amatungo ndetse batwika n'amazu arenga makumyabiri yo muri ako gace andi makuru avuga ko icyo gitero cyagabwe n'inyeshyamba kodeko mu masaa kumi z'ijoro kandi ko abagikigabye baje bitwaje intwaro gakondo ndetse n'imbunda nibwo bahise batangira kurasa abantu ari nabwo hahise haba guhunga buri muntu wese agakiza amagara ye mu byatangajwe n'ubuyobozi bw'ako gace bavuga ko abagabo cumi n'umwe n'abagore batatu ari bo bishwe batemaguwe abandi babiri bakaraswa naho abagera kuri cumi na babiri nibo bakomeretse bakaba bamaze koherezwa mu bitaro ariko bivugwa ko hari n'abandi bashimuzwe amakuru ava muri ako karere aravuga ko Ibyo byose biterwa n'integenye z'ingabo za Republika Demokarasiya ya Kongo FARDC zishinjwa kunanirwa guhagarika icyo gitero. Icyo gitero kandi cyasize ingo zirenga ibihumbi zivuye mu byabo zihungira mu gace Karubulu no muri centre ya Kadoi. Umutwe w'inyeshya wa Kodesi konwe itangazo garagara, o ko atari wogabye icyo gitero. Igiserikari cy'FARDC nayo cyatangaje ko cyashyizemo imbaraga ninshi mu gushakisha abari nyuma y'icyo gitero. twihanganishije by'umwihariko abaturage bo mu mujyi wa goma bibasirwe n'ubwicanyi bazira ubutegetsi bwabo aribyo umunyarwanda yavuze ngo ucumbikira umurozi akakumaraho urubyaro kandi nanone twihanganishije abaturage bo muri turi bishwe bazira iyi mitwe iyi bakongomani bene wacu bavandimwe mukomeze mwihangane muri ibi bihe bikomeye murimo turabashimiye cyane